amahoro kuri mwese mudukurikiye kuri RNTV bakunzi bacu ba Rwanda Nordic TV tuziye kuri YouTube hano mu bihugu by'amajyaruguru y'Iburayi ubwo ni Denmark, Sweden, Finland ndetse na Norway. Uyu munsi rero twifuje kubagezaho amakuru yuko imyiteguro y'amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'iy'abadepite uko yifashe hano mu bihugu by'amajyaruguru y'Iburayi cyangwa se muri Scandinavia cyangwa mu rurimi rw'icyongereza Nordic countries. Ese imyiteguro igeze he? Ibyumba by'itora bitandukanye muri ibi bihugu turaganira ndetse n'abanyarwanda batandukanye batuye muri ibi bihugu ndetse n'abahagarariye izo site z'itora batubwire uko byifashe uko abanyarwanda biteguye kuri uyu munsi rero w'amatora ku itariki ya 14 z'ukwa karindwi azaba ari ku cyumweru. Ikiganiro kirambuye naho mukanya bakoze cyane murabona ko twicaranye n'umutumirwa hano turagira ngo tuganirize ku byerekeranye n'amatora ya perezida wa repubulika n'ay'abadepite. Mureke rero tumwakire. Abagize koperative ishema murabona nagira ngo tuganire ku matora ya perezida wa repubulika n'ay'abadepite. Ndabizi ko mwumvise ko azabera icyarimwe akabera no mu cyumba kimwe cy'itora, sibyo? Akabera umunsi umwe kandi mureka twumvikane. Yego ariko muyobozi gihari ibintu nari gusobanukirwa neza. Yego ni gute amatora ya perezida wa repubulika azabera umunsi umwe n'ay'abadepite akabera mu cyumba kimwe cy'itora? Ubwo ntibizaba ngombwa ko twitabaza ibyumba bibiri by'itora? Twumvikane. Abajije ikibazo cyiza kandi cy'ingenzi, mureke mbasobanurire. Amatora ya perezida wa repubulika n'ay'abadepite azabera igihe kimwe kandi abere mu cyumba kimwe cy'itora. Dore rero uko bizagenda. Ukigera ku cyumba cy'itora uzasanga umuseseri wa mbere asuzuma imyirondoro yawe niba ari yo, ugane ku museseri wa kabiri aguhe urupapuro rw'itora utoreraho perezida wa repubulika, winjire mu bwihugiko bwagenewe gutorerwamo perezida wa repubulika utore, ujyane urwo rupapuro mu gasanduku ushyiramo urupapuro watoreyeho umukandida wawe, ujye ku museseri wa kangahe? Aguhe urupapuro rwagenewe gutorerwaho abadepite, ujye mu bwihugiko bwagenewe gutorerwamo abadepite utore, ujyane urwo rupapuro mu gasanduku kagenewe abadepite, hanyuma ujye ku museseri wa kangahe? Yemeze neza ko watoye, usohoke mu cyumba cy'itora. Niko ibyo bintu ko bizabera rimwe, noneho bikabera no mu cyumba kimwe cy'itora. Murumva bigoye? Tuzatora kandi neza. Umunsi rero twadutegereje turi benshi nk'uko abanyarwanda tuvuga ati dutegereje umunsi w'ubukwe, umunsi w'amatora. Uwo munsi rero uregeje, uri hafi. Reka tugaruke kuri bimwe rero byagiye bidufasha mu kwitegura uyu munsi w'amatora uzaba ku itariki 14 nyakanga hano muri diaspora. Umunsi tuzatora perezida wa repubulika ndetse n'abadepite bazaduhagararira mu nteko nshingamategeko. Nize rero ko mwese mwiyandikishije kuri liste y'itora, abiyimura biyimuye bakoresheje link twahawe ndetse no kwiyandikisha ku bantu batari bafite indangamuntu bafite imyaka 18 kuzamura nabo bahawe amahirwe yo kwiyandikisha. Hari za link nyinshi zagiye zoherezwa ku banyarwanda batandukanye kandi twizere ko mwagiye mubikora muri kuri liste y'itora, muzi aho muzatorera kandi muzaba mwazindutse kuri uwo munsi mugiye kwitorera perezida wa repubulika ndetse n'abadepite. Hano rero mu bihugu by'amajyaruguru y'Iburayi muri Scandinavia, no kuvuga Sweden, Denmark na Norway na Finland, byifashe bite? Duhere mu gihugu cya Sweden, muri Sweden mu murwa mukuru muri kapitale y'icyo gihugu Stockholm hazaba hari icyumba cy'itora, ndetse no mu mujyi wa Örebro naho hazaba hari ikindi cyumba cy'itora. Tunyarukiye mu majyepfo y'iki gihugu muri Gothenburg cyangwa Göteborg hazaba naho hari icyumba cy'itora, ndetse tukanyarukira mu majyaruguru y'iki gihugu mu mujyi witwa Luleå naho hazaba hari site y'itora.
ibyumba by'itora bigera kuri 4 site z'itora enye zose ziri muri iki gihugu cya Sweden duherereye Stockholm murwa mukuru imigi rero iri mu nkengero z'uyu murwa mukuru wa Sweden Stockholm nuvuga ngo abanyarwanda batuye muri iyo migi nka Uppsala Eskilstuna Tierp and Shopping Gävle n'indi migi ikikuje Stockholm bazatorera rero kuri ambasade y'u Rwanda iri mu mugi wa Stockholm Amakuru dukesha ambasade y'u Rwanda muri iki gihugu cya Sweden nuko abanyarwanda barenga 600 aribo banditse kuri liste y'itora bazatorere kuri site ya Stockholm Reka tunyarukire mu burasirazuba bw'iki gihugu cya Sweden hazaba ari icyuma cy'itora site ya Örebro abaturiye rero uyu mujyi wa Örebro nuvuga Västerås Karlstad n'indi migi ikikuje uyu mujyi wa Örebro nababwira iki hazaba ari site y'itora twaganiriye rero n'umuyobozi w'abanyarwanda baturiye iyo zone ako gace atubwira aho imyiteguro igeze uko abanyarwanda biteguye ku itariki ya 14 bwana Frank yego hano ni muri zone ya 5 zone ya Örebro abanyarwanda bose batinaha bariteguye batayari barashushe barashushe koko pe twese tutegura umunsi nta yindi tariki niyo ngiyo ni tariki ya 14 tariki 14 twese turateguye turashushe turiteguye koko turi tayari kujya gutora cyane ko twabonye naho gutorera hafi yacu abantu batwegereye hano muri Örebro ubwo rero twese turashushe turateguye uwo munsi nta yindi tariki niyo ngiyo le 14 arakoze cyane bwana Frank nkuko mwabyumviye abanyarwanda bari tayari morale ni yose bariteguye ku itariki ya 14 z'ukwa 7 mu magambo ye yivugiye ati turashyushye rwose Reka tunyarukire mu majyepfo iki gihugu cya Sweden hari icyumba cy'itora site ya Gothenburg cyangwa Göteborg abaturiye rero Gothenburg ruvuga ngo Yon Shopping Nöhe Zale Shopping za Boros n'indi migi iri ku nkengero y'uyu mugi wa Gothenburg aha rero Göteborg hazaba hari site y'itora nababwira iki twavuganye n'umuyobozi w'abanyarwanda baturiye ako gace akaba nahagariye site y'itora atubwira uko abanyarwanda biteguye n'imyiteguro y'iyo site y'itora Gana Bosco bimeze gute aho muri umujyi wa Gothenburg abanyarwanda dutuye Gothenburg muri Sweden turashima komisiyo y'igihugu y'amatora yaduhaye site y'itora uyu mwaka muri uyu mujyi wa Gothenburg tumaze rero iminsi dukora ibikorwa bitandukanye byo kwitegura amatora azaba kuri 14 z'ukwa 7 uyu mwaka icya mbere twabanje gukora no kwiyimura kuri liste y'itora twarabikoze hari icyiciro cy'abafite indangamuntu bari bafite link bariyimura kuri liste y'itora biratungana icyiciro cy'abadafite indangamuntu cyari mu rubyiruko ruzatora bwa mbere harimo ndetse n'abatakaje indangamuntu abo nabo komisiyo y'igihugu y'itora y'amatora yabahaye link bakoresha biyandikisha nabo barabikoze ndetse banasaba na consular card bazerekana baje gutora ibyo byose byarakozwe neza kindi twakoze no gushaka abakorera bushake bazadufasha ku munsi w'itora abo nabo barashatswe amazina na list iratangwa muri komisiyo y'igihugu y'amatora ndetse tumaze iminsi dukurikira ibiganiro by'amahugurwa yateguwe na komisiyo y'igihugu y'amatora mu gukangurira abakorera na bushake uburyo bazitwara no kuyobora amatora mu cyumukuru uwo munsi w'itora ikindi twakoze no gushaka salle aho tuzatorera hano muri Gothenburg twarahashatse haraboneka ubu tumaze no kwitegura uburyo tuzahataka mu mabara y'ibendera ry'igihugu cyacu ku buryo abantu bazaza gutora bazahita bahabona bakahibwira twamaze kwitegura neza ku buryo nta muntu uzayoba nta muntu uzayoberwa aho igikorwa cy'itora kizabera kandi abantu bakazatora mu mutuzo nta kibahutaza
Turashima rero ambasade y'u Rwanda hano muri Sweden ku bufatanye tugirana buri munsi, turanashima komisiyo y'igihugu y'amatora ku bufatanye n'amahugurwa baduha. Ubundi turakangurira abanyarwanda bose batuye hano muri Vestra Jotaland ndetse no muri zone zindi zizaza gutorera hano Gothenburg, tubakangurira kuzaza bagakora igikorwa cyo gutora umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite hakiri kare guhera saa moya. Tuzaba twafunguye biro y'itora kugera saa cyenda nk'uko biteganyijwe n'itegeko. Murakoze, mugira umunsi mwiza. Reka tunyarukire mu gihugu cya Denmark, ahari site y'itora, icyumba cy'itora mu murwa mukuru w'iki gihugu Copenhagen. Byifashe bite? Ese abanyarwanda biteguye gute? Umuyobozi w'abanyarwanda batuye Copenhagen akaba anagari icyo cyumba cy'itora yatubwiye rero uko byifashe, uko imyiteguro imeze aho mu Rwanda rwa Denmark. Yes, ibijyanye na matora nk'uko umbajije, amatora is going okay. Abantu baramaze kwiyandikisha, bakeneye kwiyandikisha, benshi bari bafite indangamuntu ahangaha nta kibazo, abantu bariyandikishije. Ubona gutegereza umunsi w'amatora, tukamaze kubona aho tuzakorera amatora, ubu dutegereje just umunsi ku munsi. So yeah, abantu barawiteguriye on that day. So that's what I can tell you. So people have registered and they're just excited for that day to come. Reka tugane ku yindi site y'itora muri icyo gihugu cya Denmark. Icyuma cy'itora kizaba kiri Jylland. Umuyobozi rero w'abanyarwanda muri ako gace ka Jylland, Bwana Paul Nkubana, yatubwiye rero uko byifashe muri ako gace n'uko abanyarwanda biteguye amatora y'umukuru w'igihugu. Muri make rero, twiteguye amatora meza, twiteguye amatora kandi twiteguranye ibyishimo. Wenda ni buke ngeze ku banyarwanda batwumva n'abandi bo mu gihugu ndetse n'abari mu diaspora. By'ukuri nta kintu nabonye abanyarwanda bo mu mahanga batuye muri diaspora bishimira nko gutora. Barabikunda cyane kuko iyo bagize umusanzu wo gutora kandi bakabona abo batoye babirimo neza, birabashimisha cyane. Kuko iyo u Rwanda ruyobowe neza, iyo abo twatoye bayobowe neza, bibishema kuri twe aho turi mu mahanga. Niyo mpamvu rero tukimara kumva amatariki n'umunsi wo gutora, twese twahagurukiye rimwe. Ubuyobozi burahaguruka, turafasha abantu, twakoze ubukangurambaga ku bantu bose bafite ibyangombwa bemerewe gutora. Bose bamaze kwiyandikisha, bamaze kwimura kuri liste y'amatora, kandi uko biyimuye niko tubona liste nshyashya, tukareba abatahari nabo tukabafasha gukosora. Ntabwo ari aho gusa, murazi ko urubyiruko narwo ari ingenzi. Bamwe bafashe amarangamuntu vuba batari bagatoye batari barigeze batora n'umunsi n'umwe, ubwo nabo twarabafashije kugira ngo bibone ku maliste y'amatora. Kandi nanone twafashije urubyiruko kubona icyo bita kansela card, kwiyandikisha kugira ngo babone kansela card, kugira ngo baze bafite icyangombwa cyo kujya gutora. Abo ndavuga urubyiruko rufite ababyeyi b'abanyarwanda bujuje ibyangombwa. Ni ukuri twabikoze neza kandi birimo biragenda neza. Indi twabonye amasite y'amatora arateguwe neza. Ubu ngubu ni ukuvuga ko igisigaye n'umunsi, hasigaye abantu tugahaguruka, niyo nka tukajya kwitorera umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite. Ikindi ni uko twe nibwo bwa mbere nk'abantu akarere twe dutuyemo ka Jylland, twishimiye cyane kubona ibiro by'itora muri Jylland. Kuko Denmark igabyemo ibice bibiri, twari dusanga tujya gutorera Sjælland ariho Copenhagen umurwa mukuru, ariko ubu ngubu turashimira komisiyo y'amatora ifatanyije na ambasade kuba baratworohereje, bakadufasha, bagafasha abanyarwanda batuye Jylland kugira ngo nabo bashobore
gutorera Yolande kuko urugendo rwari rurerure cyane, hakabamo n'imbogamizi ko bamwe batajya gutora kuko urugendo ari rurerure, ariko ngo barabyoroheje. Ndanashimbonera umwanya wo gushimira ubuyobozi bwacu bwa embassy uburyo bwadufashije cyane cyane, tugashimira ubuyobozi bwa komisiyo y'amatora uburyo bworoheje ibi bintu. Rero nkuko narimbivuze, rero dufite Denmark, dufite site ebyiri, dufite site ya Yolland, dufite na site ya Copenhague, kandi byose byiteguye neza. Byose ubu ngubu rwose ni imyiteguro isa nkaho twayishoje, dutegereje umunsi n'itariki 14 z'ukwezi kwa karindwi, ubundi tukabyukira kujya gutora. Bazahagarara amatora bane buri site. Abo bantu barahuguwe, ubu ngubu bazi icyo gukora. Ndibaza ko ari igikorwa cyiza baba barakoze, kuko n'abakorera bushake, ariko bagomba kumenya nibura uko ibisabwa, uko bazakora n'amategeko abagenga. Uburo byose barabizi, ndibaza ko ngubu byose ari tayari. Ndahoreka mbashimire rero, nshimira abanyarwanda bose bitabiriye iki gikorwa, nshimira abanyarwanda bose biteguye ku iriya tariki kuza gutora. Mbashishikariza ko rwose gutora ni inshingano za buri muntu wese. Arakoze cyane Paul Nkuba. Nareka tunyarukire umugwa mukuru w'igihugu cya Norvege, Oslo, hazaba ari site y'itora. Ho byifashe bite? Umuyobozi w'abanyarwanda mu gihugu cya Norvege aratubwira uko abanyarwanda rero biteguye umunsi w'amatora. Bwana Peter, byifashe bite mu gihugu cya Norvege? Hano muri Norvege amatora tuyiteguye neza. Amatora nyine y'umukuru w'igihugu hamwe n'abadepite turayiteguye rwose. Abaturage ba hano Norvege bose baramenyeshejwe, bamaze kwiyimura kuri liste, na cyane ko bamwe benshi nk'abantu abatuye hano Norvege baje kubona indangamuntu mu myaka nk'irindwi ngahe ishize, bajyaga bakabandika ko bari Sweden. Bivuze ko ubwo komisiyo y'amatora igiye gusohora liste, yasohoye liste abantu bisanga bari Sweden. Aho rero habaye gukangurira abaturage nyine kwiyimura, kwikura muri Sweden bakizana hano Norvege. Ibyo byagenze neza, nta wacikanywe, abantu bose bariyimuye. Hanyuma nyine no gushishikariza abandi no kubibutsa, duhozaho mbese kubijyanye na lokale aho tuzatorera, harahari, hameze neza, mbese n'abantu urede bamaze kumenyeshwa aho tuzajya gutorera. Nagira ngo nanone mbonereho umwanya wo gushimira komisiyo y'amatora ifatanyije na Minafeti kuba baraduhaye amahugurwa ku bantu nyine bazaba bayoboye amatora kugira ngo tuzabyitwaremo neza. Murakoze kabisa. Itariki ni 14 z'ukwa karindwi, nyine ubu tuyiraye ku ibaba. Murakoze. Arakoze cyane Bwana Peter. Reka tunyarukire mu gihugu cya Finland, murwa mukuru Helsinki, hazaba hari icyumba cy'itora, site ya Helsinki. Ese abanyarwanda biteguye gute umunsi w'amatora? Umuyobozi rero wa RCA, umuyobozi wa diaspora, Bwana Iko, aratubwira uko imyiteguro aho igeze, uko byifashe. Abanyarwanda batuye mu gihugu cya Finland, twishimiye cyane kuzitabira amatora ya Perezida wa Repubulika ndetse n'ay'abadepite azaba muri diaspora tariki ya 14 z'ukwezi kwa karindwi muri uyu mwaka turimo 2024. Kuri uwo munsi kandi biteganyijwe ko guhera mu gitondo kare saa moya kugera saa cyenda z'amanywa imiryango ya site y'itora cyangwa se biro y'itora izaba ifunguye. Iyo site y'itora izaba iri mu mujyi wa Helsinki, umurwa mukuru wa Finland. Aho abanyarwanda batuye mu mujyi wa Helsinki n'abandi baturutse mu yindi mijyi itandukanye, twavuga umujyi wa Espoo, wa Vantaa, wa Turku, Tampere n'ahandi,
bazaza ari benshi kwitabira amatora kandi twese nk'abanyarwanda batuye muri Finland dutewe ishema cyane no kuzitabira iki gikorwa gikomeye ndetse tuboneyeho no gushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu kuko buzirikana umunyarwanda aho aherereye hose biragaragaza neza ko demokarasi imaze gushinga imizi mu gihugu cyacu kuko buri munyarwanda agira uruhare mu kwitorera abayobozi ndetse no gutanga umusanzu we mu kubaka u Rwanda twifuza murakoze cyane kandi mboneyeho no kwifuriza abanyarwanda bose kuzagira amatora meza murakoze Muri raporo iherutse kugaragazwa na komisiyo y'igihugu y'amatora iragaragaza liste y'itora ntakuka y'abanyarwanda bari kuri liste y'itora biteguye rero kwitorera umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite Komisiyo y'igihugu y'amatora iragaragaza umubare ntakuka w'abanyarwanda rero bazitorera mu gihugu hose mu turere dutandukanye ndetse n'intara ya gatandatu ariyo ya diaspora Muri iyo raporo rero igaragazwa na komisiyo y'igihugu y'amatora irerekana imibare ntakuka y'abanyarwanda bari kuri liste y'itora mu turere dutandukanye mu ntara zitandukanye reka rero tujye mu ntara gatandatu ariyo ya diaspora irerekana ko abanyarwanda bagera ku 77,338 ariyo bari kuri liste y'itora aribo biteguye rero kwitorera umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite ku itariki 14 nyakanga uyu mwaka imibare rero irerekana ko abagabo ari 41,243 abagore bagera ku 35,895 urubyiruko nanone ari 16,915 bari kuri liste y'itora bazitorera ku itariki 14 mu gusoza ikiganiro cyacu ntabwo twasoza tutabibukije abanyarwanda kazi muherereye hose rwose kwitabira amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite ku itariki 14 nyakanga turizera neza ko muzaba mwazindutse rwose kwitorera umukuru w'igihugu babereye turubibutse rero ko ibyumba by'itora bizaba bifunguye guhera saa moya kugera isaa 9 z'umugoroba twibukiranye nanone Rwanda itajengwa na nani vijana Nemwibagirwe gukora subscribe ndetse no kulikinga inkuru zacu ndetse n'ibitekerezo byanyu tuba tubikeneye yari RNTV nahutaha